Hello guys, muraho murakomeye. Ndi I Kigali ariko mukuru I Kigali hari ikintu arimo ntekereza. Se nawe wabyo utekereza ko abantu bibisatsi nk'ibi byanjye hari abantu babanebwe batagira karimo bakora kamaboko bibinywa bamwe bibirwa binywera ibitabi n'amayoga abajura n'utundi tuntu tudafututse bakora cyane binywera ibimogi gusa nanjye ntaramenya aba bantu abarasta nanjye narinzi ko ari abo bantu naje kwisanga nanjye ndi umwe muri bo ariko ndakubwiza ukuri ibi byatureba inyuma yanjye ni ukuri ntabwo ari ibimogi izi ni inyanya urazireba izi ni inyanya kuba rero izi ari inyanya ni ikimenyetso cy'uko ibyo bakubwiye byari ibinyoma ibyo wumvishe byari ibinyoma ahubwo ni uko utashishoje ngo umenye umurimo waba ari uwe ubu ntabwo nicaye mu murima w'urumogi nicaye mu murima w'inyanya aka ni akarimo k'umurasta wese umurasta wese uza uzitwa umurasta ukabona ntacyo gukora afite nta murimo nta karimo k'amaboko afite ubu ntabwo ari umurasta umurasta arangwa n'ibikorwa umurasta arangwa no gukora umurasta ntabwo ari uwishwa n'inzara kuko arabikorera akaribo k'amaboko rero namwe kabarangira urubyiruko ntabwo abarasta ari abanywa urumogi gusa ntabwo umurimo w'abarasta ari uwo kunywa urumogi ahubwo umurimo w'abarasta ni uw'amahoro n'urukundo n'ibikorwa bibateza imbere rastafari nimukore akaribo kabateza imbere mwe urubyiruko cyane cyane umurimo w'amaboko harimo ubugeni harimo ubuhinzi harimo ubuhanzi harimo kwihangira imirimo mu bindi bikorwa nk'iby'ubucuruzi ibyo gukora ubuvumbuzi n'ibindi mwese muzi birimo muri rusange muri ba rwiyemezamirimo rastafari aba bantu aba ni abarasta b'amahoro n'urukundo n'ibikorwa byo kwiteza imbere aho bageze hose rastafari I am Colonel Bigaruka.